bavuye ahakomeye, bakoze ibikomeye, bavuze ibikomeye, amateka arivugira, barakomeye biragaragara. Kurikira ikiganiro ibyakozwe n'intumwa kigaruka kuri politiki nabayo. Uyu ni umuryango TV. Mbashimire kandi mbasuhuze inshuti z'umuryango TV by'umwihariko ikiganiro ibyakozwe n'intumwa. Kendi Joseph wakuzwe umuremyi ndi kumwe na mugenzi wanjye Karegeya Jean Baptiste. Baptiste. Yeah. Amahoro. Amahoro. Omar. Yego. Omar narindi sise. Karuri sise kandi abantu bamaze kubimenyera ko ari wowe urivuga. Iki kiganiro bita bakidemonetiza. Reka rero mbifurize bihe byiza aho muri hose ku itariki 19 z'uku kwezi kwa karindwi imyaka yari ibaye 27 u Rwanda fasha sukomeza u Rwanda u Rwanda rubonye guverinoma nshya oya oya leta cyo Leta 94 ku itariki 19 z'ukwa karindwi nibwo hagiyeho guverinoma y'ubumwe yari isimbuye y'abatabazi iy'abatabazi nayo yari imaze kurangiza umugambi wa genocide wari wateguye ku ngoma ya Habyarimana kuri Repubulika ya kabiri wari umaze igihe utegurwa no ku ya mbere ku bwa Kayibanda ku ya kabiri bagashyiraho ideoloji ifatika y'uburyo abaturage bazamarana y'uburyo abantu bazica abandi ndetse gushyira amarangamuntu y'amoko n'ibiki byari bisanzweho no gukomeza guhembera gake gakeye ibintu byahuhuwe n'urugamba rwo kwibohora FPR iteye muri 90 ishaka gucyura impunzi z'abanyarwanda nazo zari zaragiye 5 n'9 aho Rwanda rwabonaga ubwigenge mu Rwanda aho kugira ngo rero abari baharaniye ubwigenge birukane umukoroni ahubwo akabaho kwirukana abanyagihugu ku mpamvu izo arizo zose zabuzemo gushyikirana no kumvikana abantu bagahunga Habyarimana nawe abantu bashyizemo kwikunda cyane aha ahiritse Kayibanda 573 ntiyashyize imbaraga mu kuzicyura ahubwo rimwe na rimwe yavugaga ko ikirahure cyuzuye ariko akaba harimo no kuzitinya kuko zazisaba imyanya ya politike ndetse no mu gisirikare no mu bucuruzi zimwe zisobama imyanya ibyo byose nabyo abantu bagiye babikomoza kuko nago zari kuza zije gu muri koperative y'amateke ariko muri mu bucuruzi nta usaba umwanya nta usaba umwanya ariko abaho ku ahubwo noneho unibuke ko Arusha noneho yari yabyemeje nubwo Habyarimana yari yabyanze amasezerano Arusha itariki ya 4 Kanama 93 yari yemeye gusaranganya ubutegetsi politike n'igisirikare biri mu byatumye n'amasezerano amaze gusinywa umwe umwe yabonye icyo ari buhombe kuyashyira mu bikorwa birananirana 94 rero FPR ingabo za FPR zihagaritse genocide igafata ubutegetsi ingabo zabaye z'igihugu abari mu ishyamba abari mu buhungiro baratahuka n'abari mu gihugu baricara bashyiraho guverinoma bisi y'ubumwe bw'abanyarwanda yari guverinoma yari buyobora inzi bacyuho kugeza habayeho amatora guverinoma yabayeho navuga yari irimo imibare inyuranye niyari yumvikanweho Arusha kuko icyo gihe bamwe mu bari Arusha bagize uruhare muri genocide nk'ishyaka rya MRND imyanya yaryo muri guverinoma nta yari ikirimo ishyaka ryari ryasheshwe hiyongeraho ko n'umu y'abadepite nubwo yenda tuzagira akanya tuyigarukeho inteko y'icyo gihe uburyo yagiyeho ariko noneho by'umwihariko amashyaka atari yagize uruhare muri genocide FPR yashyizeho declaration y'uburyo igiye gusangira n'abandi amategeko ubutegetsi ibitari mu masezerano ya Arusha byateganywaga mu iyo declaration hajyaho guverinoma y'abaminisitiri 22 guverinoma igizwe n'abantu 22 ubwo twabarimo perezida na vice perezida na ministre w'intebe yego Karege hashize imyaka 27 iyo guverinoma hariho bangahe barahari bagaragara hari aba ntago bariho nkuko bari kuri iyo tariki icyo gihe bari muri guverinoma y'ubumwe uyu munsi hari abakiri mu butegetsi hari abari mu buhungiro hari abapfuye hari n'abari mu buhungiro mu gihugu ndani twibutse ko guverinoma y'ubumwe yarangiye 2003 amatora ya perezida abaye aribwo inzi bacyuye yari irangiye yego nyuma y'ivugururwa ry'itegeko nshinga ivugururwa ry'ibirango by'igihugu hagiyeho guverinoma nono ya leta inzi bacyuye yari irangiye yego yari irangiye tugira na sena ngira ngo tugira na sena turi bugaruke ku mazina y'abari barimo turi bugaruke ku mazina yabo turi bugaruke ku ho baherereye ubu yego gusa
ikita rusange nuko politika y'u Rwanda igira kajoriti nyinshi birumvikana ntabwo ari wabo ntabwo ari Rwanda gusa irakenyura yego irakenyura uya politike politike cyane cyane yo muri Afrika mupfakana gato cyane nibyo wakoze byose bigahinduka ubusa aba mubona inyuma yacu umwe yari president wa Repubulika undi ari vice president we ubu ngubu umwe ari mu rugo undi ni president for president w'igihugu president an exercice reka rero nyuma y'akakananga tugaruke tugaruka ku mazina yabo naho bagiye baherereye ubu ngubu reka ndongere mbasuhuze abakozi b'umuryango TV karege yes reka twihereho eh kuri ministeri yanajyanye yanapfuye nayo ministeri itangaza makuru yes iyo ministeri yari yahawe umunyamakuru Jean Baptiste Nkuriyingoma wavaga muri MDR yarakiri na muto cyane iparike yari mu batoya muri yo guverinoma yari mutoya ariko nibyo nababwiye ministeri yarapfuye ubu ntikibaho byagezeho irangirengero ngirango yashojanye na Louise mushiki wabo yego ngirango wenda twagomba turaza kugenda tubigarukaho guverinoma ministeri zari cyo geza ari 18 ariko zose siko zari zikomeye ku buzima bw'abanyarwanda cyangwa se mu bihe byose ni nungu turazifite je ubundi twabaza bise tuvuga minenteri iza umunsi umwe ikagerekanye so rero ubwo nuvuga ngo ministeri ya information icyo gihe yari ikenewe ariko nyine yarangiranye na mushiki wawe mu gukenerwa kwa iki gihe twari bihazi abanyarwanda twari tukiri bihazi yaba no mwitangazamakuru urebye karikature zashushanywaga president Habyarimana kugira ngo tuzazimukane ngirango ya Louise mushiki wabo yarangiranye bitiranyije president na Hitler yego ministeri vaho urumva rero iyo ministeri mu byukuri yari ikenewe yitangazamakuru ahitangazamakuru ryari rigize ubundi bajya n'ubu ngo baracyadushinja ngo ngurare twagize muri genocide ukagira ngo nibyo bibazo dufite heze kwibaza leta yo kuyayikoze kwitavuye sesasa nagiye rigeze kujya gukora ikizamini kuri radio Rwanda baduhikiza baduha dissertation ndavuga ngo itangaza makuru rirubaka itangaza makuru rirasenye mwandike nibuka ni kajugiro manza ari wabisomaga dongo duva wabugani wawe itangaza ko ryarashenye riranubaka kandi na leta yarashenye iranubaka rega ubundi biterwa no riri gusenye yenda nuko gusa ryo muri 90 kuzamura 94 ryahembera ingenge bitekereza ya genocide rigatuma hafi miliyoni zingahe z'abantu zirindimuka zicwa utabaza abishwe kuko nabishe nabo ntiborohewe harimo guhunga harimo kubihanirwa ntago bavuga byose namakuba yari yaguye byose biravanze ikindi rero nubwo waruvuze kwitangaza bakuru ryahambwe ariko ngira ngo hari ryateye imbere nyuma na nyuma yuko ministeri tari kiri ikintu cyateye imbere cyaba cyaratembe ubu se twagombye kuba turi gufunguza ntago turi gufunguza ariko dufite itegeko nibura itegeko ryitangaza bakuru ryagiye abanyamakuru baratonze ni wumva ngo umunyamakuru nawe ni umuvulnerable none se uruka fata gutuhinda umuriro oya ribishoboka uzakora uvugizi gute guko ibiryo byatanzwe nawe wari ku murongo ubisaba abari badushinzwe badutereranye tubayeho nabi bashinze ryabo bimeza neza ariko abandi tubayeho nabi sinzi na raporo bazaha perezida muri 2024 yari yabadushinze ejo bundi amatora ajya kuba anyway twibutse abantu habayeho krize muri guverinoma twagira mu ngananirwa kuyobora ubwo twanze twari duhereye twibanje ubwo niko kuvuga ushaka kuvugaho minisitiri w'intebe yananiranwe na system yananiranwe n'uburyo no gukorana n'abandi bizamo ibibazo mu kwa umwaka wakurikiye 1995 avaho kandi twibukiranye ko perezida vanaho ministry w'intebe bajyana na guverinoma harimo abo bagiye bajyana turaza kubona mu benshi n'ingoma we bavuga no mu ishyaka rimwe na nkuri ingoma bagira ajyaniranye yari umujene kandi abantu b'abasaza babakunda kwiyegereza abasore barajyanye nyine abasore barajyanye bahise bahungana 95 mu kwa 8 ubu
muri ingoma na wari mu buhungiro ari mu buhungiro ariko ntavuga nta yari iturisha yego tujye kuri ministri w'intebe ministri w'intebe ministri w'intebe rero rukokoma nubwo ruvuze ko yamaze twagira mu ngufoste uva muri MDL nge nubwo yamaze umwaka ariko mu magambo yaramaze imyaka myinshi premier ministre désigné kuva rusha urumva izi yari baye ministre w'intebe kuva icyo gihe cyuko na genocide y'umuhitana kuko baramuhize yari kuba yari gupfa yitwa ministre w'intebe kuko mu nyandiko yaraye ministre w'intebe hari mu nyandiko Jari mwenyani kwenye, jari mwenyani kwenye mungu kwenye ni kukubwa ministri, nabiru na... Uri ya, enda basezi rado ya rusha harimi mitego mnyishi ula sawakumu nazari wa neza. Ya, ya. Ivitaravuzgue, nivijakuzgue, ni nunga neza kabire wa mo. Ariko kuvuga ngo, ni uri dezinye, kwa rukureba, ni wande wande wafita kaiha iho bari imbere mu gihugu. Ye. Mderi za abasha gushyiraho ministri w'intebe. Icyo cyari ikibazo gikomeye niba ministri w'intebe agomba kuva muri opposition akaba agomba kuva muri MDL iyi MDL tubona izabona ministri w'intebe bazicana bazabyigana byose umuvundo mugabe niwe wigeze kuvuga ngo wafata opposition iri hanze ngo akayishyira mu ndege barwanda bakiri bakabasaba ko bumvikana ku byanjye bari bufate bageze mu gihugu bakwicanira bo bakica n'abaderefu okay icyo gihe amacakubiri ari mu ishyaka rya MDL no gucikamo ibice ntabwo mpamya ko byari gutuma babona ministri n'ubundi byarangiye hajemo power nibwo bicaye bakamwumvikanaho hakiri kare power itaraza yabaye ministri w'intebe power itaraba itaraza ariko buryo ranurwanurwaga byashyira burya bari bagafaction zirimo bakareba ibice birimo abari babikinamo icyo gihe ati hari uyu n'uyu ntiyumvikana uyu n'uyu kuko natwagira mu ngashyiraho agata barabara ni barashwanye ibinyamakuru byatangiye kumushushanya muhetse amuhetse cyangwa ngo bari mu buriri cyangwa ngo bagize twagira mu ngara abajya basetse ukuntu yavuye arusha bamubaza ati ngo babajije izina rya ministre w'intebe aravuga ati nitwagira mu ngufose bageze ageza ati twagira mu ngu basabye ministre w'intebe bagusabye gutanga ministre w'intebe uritanga ati rwose bavandimwe ati bibihe birakomeye bisaba kwitanga ati nange nitanze no kwiba hafi ati nitanze rwose rwose wagira hantu bagabana kiragiye nubwo byarimo amarira n'amaraso ariko byari biryoshye wagira hantu bari mu ipasu yihera ati urusaba kwiba hafi so uwo mwaka twagira mu nka ministre w'intebe uwo mwaka uko yawukoze byari ibibazo abantu batumva ibintu kimwe cyane kuko yabaye ministri w'intebe harimo amadosiye menshi nawe atumvikanaho na leta yego hariho ikintu navuga ngo uburyo ibibazo bijerwamo yego genocide y'ikirangira ifungwa ry'abayikekwaho ihunga ry'abayikoze byarashobokaga kuri ministri bakaguhamagara ngo sowanyaragiye mukuru wawe warafashwe muramu wawe muzane yego ambutse ibiryo bijya kugaburira impunzi zakoze genocide muri Kongo ari hakurya ari hakurya nabizimunga ababyeyi be bari hakurya bashiki wawe babiri bari kibeho kujera iyo situasiyo niyo yari uri umuyobozi kugira ngo uzitandukanye na famiye kandi kiriya gihe ikintu nabonye uzagera no mu byarubone bayobozi bagiye bo kubwa Habyarimana no kubwa Kayibanda bagiye bubakayo keretse ubu ngubu bose bizira muri Kigali ahari ariko wasangaga umuyobozi ni wabo bumviraga bisi wabo baratahaga baraziraga hasika iwabo umuganuri wabo noheri wabo upfa kukuvuga ntabwo tindaki ajya kuri noheri no kubonani ndabwo gake atari imyaka yose rero ikiriya gihe navuga ko kuba uri mu buyobozi ntubashe kwitandukanya nawe ubwawe uvuga uti ndi ministri ngiye gukora nka ministri ariko nka Yosefu noneho ibibabaza Yosefu ndaza gukora ku buryo atari byo biri bubabaze ministri byari bigo so ibyo rero byaje kuvamo twagira mu ngu Faustin kwegura mu kwezi kw'8 makumyabiri na zingahe n'umunani n'umunani kwa munani cyane gatanu yamazeho
yamazeho umwaka ni ukwezi n'iminsi cyo kwezi ariko yarabiririmbye imyaka irenze iyo ngiye abarakiye yarabiririmbye gute ye baramye ministre désigné aje yari slogan inaryoshye cyane désigné yarariho iki gihe hari umu ministre ubwo turaza ntago turi burebe ministre zireme ministeri ziremereye cyangwa se mu buryo bwa ribwo bwose bwo kuvuga ngo turatoneshize nakundaga wa mudama bangwa ministeri yaje sinkizindi zose uramuko ariko arahari niba umukunda ngende unyure base ukomeze hirya ariko no afite office muri Kigali ngirango hari Patrick Mazimpaka uwo yarashinzwe urubyiruko n'amakoperative amashyirahamwe yitwaga ministeri de la jeunesse et du mouvement associatif yakoraga hano mu mugi Mateus ofete hano hafi aha ngaha urenze ku isoko rya Nyarugenge hejuru y'umuhanda ahariri niyo mijema bahitaga mijema mijema n'ubu mouvement associatif n'ubu diteri yararebye asaga kuri konti ya iracyariho amafaranga namwe koma niko bya ntabwo konti za ministeri zari zikitwa mijema so rero iyo bayihaye Patrick Mazimpaka umugabo w'umuhanga waruzi indimi nyinshi Patrick Mazimpaka wanabaye mu gice arimo negosiye amasezerano yarusha hanyuma yari expire mu ndimi kandi ari umuntu wa hafi aza no kujya muri komisiyo ya EU avuye ku ministri muri 2003 yaje gupfa kuri 25 z'ukwa 2018 aritahira ariko yatashye yarazimye burundu nyine bujeye ya cyutazi niki se bujeye yari inshuti yakadasoka yabizi mungu pasteur yego nubwo ntagihamye yuko yagiye mu buyanja ariko yari inshuti basanzwe bicarana bakaryoshya agacupa no kujya muri EU yari yakwara kuvuga ngo genda gato y'uruhukira hariya oya pratiquement ntabwo yari umuyanja ariko yari inshuti yihariye yabizi mungu kandi no basangira kandi birabujijwe none se birabujijwe niba uriho ikimenyetso ntabwo wabona none se oya yoze uko ko wabusangira dandera okay ntabwo mbibuka ntabwo mbibuka ariko nari umuntu ushakishwa na ribu cyangwa cyakindi bavuze kineka amatelefone kitwa ngo iki Texas ubu wabufite ishuti inekwa mukajya mu waramwicaranye mu kabari ameze kuba baneke amanywa nijoro muri kumwe dutere faso wibazaga icyo yazize nta byose byabaye ariko wa mugani wawe nk'umuntu wari arusha nk'umuntu wari hehe kuba inshuti na pasiteri Bizimungu yashyizwe kuri liste noire ubizi ariko kubi yakadasohoka voilà byose kidasanzwe umuntu mwasangira Joseph ninza kugusura ibutare kuri pasika no kumugana nkagaruka no kuri noheli uzamenye abantu bazamenya ko nge nawe turiza kadasohoka ariko ninza rimwe kumuganura wa 2022 nkazagaruka mu bya 32 nta muntu uzashyiraho ibyawe sibyo ariko buri kandi agacupura byumva abantu bazima nakabyeshye iyo rero buri muntu muhora musangira muganira abantu ntago bapfa kwizera ibyo muganira ko mutarengera ya ufite nuko hari umuvandimwe mije prof muri ministeri y'umuryango inyumba yo kabyara inyumba yakwigendera inyumba yego yayoboye mije prof icyo gihe ministeri bari baye mu ku myaka 28 niba atari n'itandatu yari muto cyane 33 ntiyageraga amahari ni 33 no kudusi switra tukane se ya 33 ariko yari muto 33 yari muto yari mutoya inyumba yarayoboye ministeri y'umuryango n'iterambere ry'umugore nyuma abasenateri yaje kuba gitifu wa komisiyo y'umwe n'ubwiyunge yego hanyuma agaruka muri mije prof yabaye na prefe yabaye na Kigali ngari ayobora commune de l'Etoile ko mbyibuka ikiganiro ayobora prefecture de l'Etoile ayobora prefecture de l'Etoile y'umujyi avuyeyo agaruka muri ya ministeri nyuma yaje kwitaba imana tariki 16 z'ukwa 12 2012 yego niwe washinguwe n'ibyubahiro byose bya leta yego nk'aba bantu babaye mu guverinoma
Jacques Bihozagarano Jacques Bihozagara yaguye ishyangano neze ntabwo Jacques Bihozagara ntabwo yaguye hano none se ni ndutarabwana ariko Burundi nabwo twapfushirije abantu Oya ibyubahiro na kanyara ngirango na kanyara ngo turaza kubyara nawe yarabihawe nk'umuntu wayoboye umuryango na kanyara baragira Jacques Bihozagara Jacques Bihozagara yarashinzwe gucyura impunzi ministère de la réhabilitation yes ni ministère ifite agenda itoroshye kumenya ngo abavuye hanze muri arusha bavugaga ko nta muntu wahunze 59 uzaza abaza amasambu y'iwabo byasabaga rero ko habaho ministeri idasanzwe ishinzwe ibyo bintu ku buryo niba waravukaga mu Gisaka uhungutse bakubwira ati genda uture mu Rukiga kuko nta gusubira mu Gisaka ntujya kuhakura abo hasanga byasabaga ministeri special cyane gucyura impunzi rehabilitation byari ministeri ikomeye cyane gucyura impunzi hariho niyo gutuza abantu turaza kwigeraho ministeri yari ishinzwe ubutaka n'imiturire yego yenubwiye nayo yari gukorana n'iyi ngiyi kareba turatuza abantu hehe biragenda gute ya gusa nawe nahamya ko ku imyaka yagiye ishira byabaye bibi yego akenera mu Rwanda aza guhungira i Burundi aza kujya i Burundi ntabwo yakenye yakoraga imirimo uturimo twe yarafite uruganda rwa yororaga ingurube afite uruganda rwa sosiso igasogi so yagiye Burundi n'ubundi ari gushaka kwagura iryo soko so yarakoraga yakoraga kirago urubusirabu none se urubusirabu uriya ubundi kintu woro rukize n'inka aye cyagiye ibyo yo ni imyumvire uzabana bakirwa no korora ingurube nyinde birabakijije ntabwo kuzorora su kuzirya ingurube yinjiza amafaranga inshuro eshatu zayinka yakoze imuzibye kuzireba gusa ngo urubusirabu icyo kintu urakivuye sa amafaranga anyway naye so mudivaye mu hari kuyobora burajirwa nti ayobora ntabwo ko yemiza kuba bimeze neza ntabwo ari ku migrating i Burundi kuko yasubiye i Burundi atari impunzi ahubwo ageze muri business agiye gushaka isoko asukiyo nka business ye ageze u Rwanda rugirana ibibazo no u Burundi bugirana ibibazo no Rwanda muri 2015 mpamya ko atorohewe arafatwa afungirwa muri gereza ya Mpimba yego cyo gihe yashirirwaga kunekera u Rwanda agwamo kuneka ushaje agwamo aguyemo hanyuma yashe yaguye apfuye kuri mu kwa gatatu kwa 2016 yego yarambuzanwa mu Rwanda ashyengurwa bisanzwe biraho yego birahikana kuko ntago yarakiri muri leta ntago nzo yari inshuti ibihozagara nawo bo nabo bonzi ko mbere ngira mu gihe cy'intambara yari yarashinzwe ububirigi n'uburayi muri rusange kuba hari ibihugu bitarimo abahagarariye FPR ya araza nyine ubwo nanjye sinzi neza ariko ntibibura reka twifate nk'abatabizi cyangwa bazabitubwira ari minisitiri uruhare yari yagize muri rehabilitation oya no mu gihe cy'urugamba yego ntago uburyo apfuye mu rupfu rucecetse yapfuye mutakira umunyapolitiki mutakira umunyapolitiki yashingwe nk'umucuruzi kandi ucururiza i Burundi yego ntabwo ari mu Rwanda ibyo mu Rwanda ntiyari yarabihagaritse yagiye i Burundi ari ukwagura umushinga ahura n'ibihe bibiki akarege kadukomereze kuri Mugabo Pio w'umunyamategeko wari muri PL yayoboye imibereho myiza yego y'abaturage sosiyali Pio Mugabo yari umunyamategeko kugira ngo n'umudamu we yigeze kuba umuvunyi wungirije imakurata ndakeka yari umunyamategeko wo muri PL hanyuma ayobora ministeri y'ubugabo w'umunyamayaga yego ni mwene wacu oya natwe yari uwacu mu PL ariko oya yari umu liberal yari umu liberal apfuye mu minsi ishize ngira ngo umugabo w'imfura cyane yes yavuye mu buminisitiri akoresha ubumenyi bwe mu mategeko yabaye mu mucamanza mu rukiko rw'ikirenga yego avamo ashinga kabine yiwe yiburanira inakomeye mu gihugu n'ubigihari hanyuma yaje kuziraho rw'ikirago ku itariki umwaka ushize se cyangwa Mugabo Pio
mugabo Pierre yapfuye muri 2019 nta gihe kinini gishize ndumva niba atari 2019 ari 2020 gusa ni 2019 ngira ngo ndumva mbyibuka vuba kuko yaratuye Kakiru hakurya yaho ubwo nawe Imana imuhamoro n'umugisha yego haje umudamu bita Imakire Kayumba Gahima ya ngo yayoboraga ministere ya communication ya communication ministere ya communication itumanaho harimo amaposta harimo za Rwanda teri na transport na Tracom yatangiranye yatangiranye nibazo kuko icyo gihe mu gihugu nta modoka za transport z'inyarwanda zari zihari wabonaga zari ndundi n'ingano magana atatu mirongo itandatu na karindwi UAP ariko kagufi buriya ubu nibwo njya ndeba za horizon za volcano za stera na zandi haranyavugogo kavuga buriya aba bana bari gucuruza bashobora kuba bari gucuruza amafaranga atari ayabo batazi aho yavuye gute kuko baburamo ubumenyi buto cyane bwo gukorera amafaranga hatagisi wasangaga tagisi zuzuye hari urabona hari akisiti niho habaga amatagisi ya gare kisiti yego Kigali Kigali city iraruguru yo kwa Rubangura irayo imbere ya Rubangura ndende iriya gare yari ihari wageragayo abajya Kayonza abajya Rwamagana abajya Bugesera abajya Butara abajya he abako kayi bahamagara winjiraga muri tagisi bakakugambira wura babiri kandi koko kukabona ni babiri bawura ugera mu hasohoka umwe gutyo ugera mu hasohoka umwe igakomeza ikabura babiri yakuza uri gahaguruka indi gakurikira habaga hari ubishinzwe ntazi uburyo yakoraga birorganize afite nimero ukoze kurikira ihageze yandikishije oya ahubwo se reka da kubera umubyigano wo muri gare kumva yavagamo mbere yabanzaga kwishyuza mbere agasohoka akajya kwiyandikisha ngo atagira umutanga none shoferi akabona kwinjiza yipyonda byibuze icyo gihe baracuruje iyo ugeze Nyabugogo ujya kubona ukabona yindi bari saa yine uhageze ukabona uri zirasohotse Volcano irasohotse Stella irasohotse Virunga irasohotse Matunda irasohotse zisohotse ubwenda izijya Musanze zose niwe na societe nkesha tukabona zirasohotse izijya Huye niba ari societe nyi ukabona zirasohotse urizo harimo 12 muri 29 bajyamo n'umunani gutya harirango Volcano harimo 15 iyi Stella irimo na Stella ntabwo ijya mu majyepfo yego none ukibaza abantu batwara amasaha cyangwa batwara abantu ahisaniyo ya mbere yesaniyo ya n'umujije ubukomeye oya nta burimo no muri business kubahiriza igihe hari kubahiriza igihe ariko ikibazo ntago ari igihe gusa no gukora business nse wagiye kereza oya biroroshye ko guhuza bahuza indi kazi nyuma 15 yego vuka ni gasohoka yuzuye indi gasohoka yuzuye sinangombwa no kuvuga n'ufite ufite yasambi moye mbiri n'igice ufite yasayine n'igice agiye na 15 yabiki yayibura akaba yaza bakamuhi iyo sakwa ku modoka yuzuye ako ntago nzi demilio bahombejwe niyo sisteme yo kuvuga ngo bagendera ku isaha kari imodoka zitwara abantu ntago zitwara amasaha ntago bahomba ariko ikimenyimenyi barunguka buruse Olivier harya ni uyobora Ferwafa ubona ko arayafite yarungutse gusa igihombo cyabo kiba ari ikigihugu muri rusange ni ikibazo twari tugeze kuri transport yari ishinzwe Kayumba uburyo yakozemo abantu navuga ko barungutse batwara no rushinzwe communication turaza no kubigarukaho communication icyo gihe benshi agate y'abaministri ngo bakoreshaga icyombo general Kabare bigeze kubitubwira ku cyombo uyu niwe wari ubishinzwe none ngo hari igihe hamagaraga twagira mu ngo amubazaho inama irabera icyo gihe ntabwo bari bafite ahantu fixe habera inama nuko fosite inama irabera he urumva Kabare rero kubera mu rwenya rw'akavuga ati murumva kuva kuri fosite kugera kuri foji urumva communication yari y'icyombo ubwo Kayumba Imakire yahamagaraga Foste n'abandi bumva bari mabaza ngo aho inama irabera niyubwira abantu amateka batari bahari ntajya ndebaga ababyeyi iyo bakubita abana babaziza birote ariko kiri ngo nari umuhaga ari umuhaga tukaba turi mu rugo dukora iki Minisiteri yitaza Karemera Koroner Dr. Koroner Dr. Koroner Joseph yarashinzwe ubuzima mu bihe bitari byoroshye oya yabahereye kuri mine priseke oya mine priseke 94 yari ya rwigema
ntago wabiruje ko je yasije kuri diplome yanjye 94 ni ministante Karemera docteur colonel ministante ahubwo docteur colonel Karemera aza kuvaho ajya muri mineprisec ajya muri mineprimore muri ministère de l'enseignement supérieur primaire et secondaire twibutse abantu ko icyo gihe minedique yari rimo ministère ebyiri harimo ministère nani yabanza nayisumbuye oya ntakiyo dufite yego nyine ariko icyo gihe amazina umva amazina ya za ministeri uko yitwaga mbere ya 94 icyo gihe niyo yagumanye reka dushwane tuganisha ahantu hawe eh twa eh no kuvuga mine prisec eh na minireisu oya mine suppress mine suppress nizo zabaye ministeri y'amashuri makuru yego mine suppress n'ubushakashatsi mu by'ubuhanga yego sibyo yego hakanonoho na mine prisec ministeri y'amashuri primaire et secondaire Karemera rero yari yo muri yabanza na secondaire avuye muri mini centre ariko yabanje muri mini centre avuye muri mini centre kuko nko muri 97 yaje guhabwa akazi na Kanyamuca ya batanze diplome baza kuvuga ko zitujuje ubuziranenge barazica abantu baranafese oya katubanze ubuzima bwe muri mini centre muri mini centre harimo ikibazo ibazo byo kwigisha abaganga bakeya amashuri y'ubuga amashuri y'uvuzi ari make abarimu barabuze nge ndabyibuka kuko twigeze nigeze kuvuga ko nari mu buyobozi bw'ishuri rya ry'abaforomo aje gutanga diplome icyo yatubwira ati nigute atuzi ko twishwe turacyasabiriza n'abantu baducukurira amatoilette kugira ngo tugire isuku ati ibyo bintu bibahehe koko urumva cyari ikibazo ariko iryo shuri ngewe narindimo twe dufite ishami ry'abafrancophone n'iry'abangolophone ndakubwiza ukuri abangolophone twabavanaga Uganda na Nigeria twarabuze umwarimu wigisha ubuforomo mu cyongereza tukazana na Nigeria n'abaganda ibyo rero Karemera nawe aho ngaho urumva nawe yari mu badufasha ni nabanyayo okay sawa nawe yari mu kuko icyo gihe domaine ya sante yari igoye cyane ahari ni hakoramo abasirikare abasivile bataraboneka oya nindi iki gihe na buri ndwara yose yaricaga cyane ubu turicara uko abantu bishyizemo ko ari covid gusa iri kwica ariko n'izindi zirabigoye yaba ari indwara z'umwana dukoresha abanyamahanga benshi aho rero niwe njye wavugaga nyine avuye muri mini sante nibwo yagiye muri mineprisec ubwo rwigemaho muri mineprisec yaragiye kuba ministre w'intebe twagira mu ngo agiye hanze none Karemera asimbura muri ya crise y'95 ministre w'intebe avaho yego iki gihe Karemera muri mineprisec naho navuga ko nta waruvuze ngo yakoze yabaye nyamuca ari abantu hari kura y'abantu bashinga amashuri uko biboneye ayiga ikigoroba ayigira munsi y'igiti nk'izo yaciye nyinshi harimo iza bigiraga hariya kurepa bitwa ngo ni ngo butamwa hwati yari y'abantu tuziranye ariko urumva noneho hari n'izindi bari bazitanze harimo icyiciro kitazi zari ngawutoye kure zari ngawutoye kure ariko ntabwo byacikiye aho ngaho sinzi ukuntu umurego wageze nazo nizo ubona abantu n'izindi zigeze kugira kibuga ariko ubona biterwa nibyo bigira ko n'ubushize twageze aho tukajya tugira abantu babona za passe ngawutoye kure ntizinyumve nabi zundi nibiterwa bigisha imodoka nyine bakeneye ikibuga cyo kwigishirizaho akufashe nkari bigishirizo kashyira secondaire oya ariko Karemera kumwitanya muca nge navuga ko wenda yabaye rush yihutira kuzica kandi zinakenewe kuko na nyuma yaho twari twageze mu gihe tugira abakandida libre benshi tukagira ababona passe diplome bita ngo ni passe wagera muri kaminuza bakaryana inzara ati tumwakire cyangwa tumwihorere ariko igihe cya Karemera diplome zari zikenewe igihe cya Karemera ndigira ngo na diplome ya secondaire yari nakomeye cyane wararangizaga kubona akazi byari byoroshye mu bibazo yaje guhuramo nayo mu ministeri hari ibintu bitaga ngo kuvugurura amashuri hari ikigega cya Banque Mondiale cyateye inkunga minedic bakoranaga nayo mu kuvugurura amashuri anga company y'umugore we niyo yahawe uratanje bigeze mu nteko biraturika Rosa Kabene wabajije ngo ariko ngiyo company ubundi ni yandi urumva hari ikibazo mu mutara abantu bari bahatuye vuba none ukabona umutara nta mashuri ari kubakwa kandi principe kwari ugusana none bakabaze se ni ndasana dahari
Ni kwa rukuba. None muri kwa kuvugira gace abadepite bamwe bakabaza ko mutara tubona nta kiri kwa ko. Na mashuri hari. Kwi proje. Mudati proje niyo gusana. Noneho abayishinzwe nati proje niyo gusana. Ariko nuko bibyari bibazo batari kubundi. Company yahawe isoko. Bakagenda communica basinyira bakishyurwa. Waye amafaranga ajyaga muri commune. Ugasanga barishyu ariko batarakoze. Ni ibintu byanyuze mu nteko ari saka. Ahubwo ari bya Joseph rwego ngo ndatangiye. Ahubwo rageze yo kuvuga bazina baba. Bazina. Ariko yari dokteri akabakora. Baramaze rati. Kandi ubundi company ni yandi. Urumva byatangiye kera. Oya karemera. Nta nuko atari we turi buvuge uno munsi. Ahubwo arafite ifamu zandera aho ngaho harimo imfizi buri kwezi niko ndijo kumara umwaka itivuganye umuntu. Kandi noneho iyo iyiguhushije abashumba baragukubita. Ariko gutaretse ngo ikwice none z'ubundi afite abashumba bagenda niho ni bibaze kwicwa n'ikibasa cy'ubu utari ngo kirakwimye uwahurihe ndacyo iri ku butaka nabwo buri mu kibazo ajyaga byumva turaje babibaza ubuvuga kandi umuntu atari ngo ararinda ajye kushaka icyo kibasa ubi kibazo cyakaremera uburenda cyo ya habari minzira ijya kuvoma monshere amafamu ujye uyimenya realite yayo ni igasoga intamaza hari bavoma munsi inzira ijya mu kuvoma ica mu ifamu ikibazo uretse gato ikibazo si imfizi yakaremera gusa ni n'ubuyobozi bwa gasoge ubya abaturage amazi bati ubwo ni aya gasoge ntago igira amazi ubwo ni wasaka ubwo ugiye ku aha ntago ari imfizi yonye Prosperi Higiro icyo gihe yarashinzwe inganda nawe ni umuliberale. No muliberale. Umuliberale w'ikibungo wazanyarutunganyira ngo muri nyarubuye. Umuliberale rwose wose yarakomeje no guhumuye ku mwuka w'abazima muri politiki. No yemeye ifi kandida president. Na cumi. Kandida president. Ndibuka moto ya peri. Umukandida w'igikundiro. Ariko burya ni ibara ry'icyatsi. Oya. Ririmo aho utunyenyeri dutatu tw'umuhondo. Terimo mobilizateri. Rikiru igikombe. Ariko ni ngombwa. Kwa perezida baravuga ngo ni uyu nta wundi. Muri FPR n'uyu nta wundi yego muri PSD batoya tugaryumucyo tumwahereye kera igihe niki sakaryumucyo natwe tukakaba igihe niki hanyuma rero mwikomeza kuduka umukandida w'igikundiro abandi batubakandida w'igikundiro abaye FPR higiro ngirango nyuma yaho yagiye yayoboye yakingora iri abbreviation ishinzwe gararaka umutekano ICGR gutyo Undi Marco Rugenera umuhanga mu byicunga mutungo mu by'imari nyiri Radiant sibyo ngo turayamamaje uwo rero yaraje afata finance zijegajega zitari bikintu agomba gushyiramo akanagena uko gisohoka ku murongo Rwanda Revenue yari taraza bya wapisi twimweraga bondo 7 za 500 zivi Bugande donc kuvuga ngo yari ministeri wa finance w'ikigega kitarimo ibintu bifatika Marike Rugenera nawe rero ni umupeside nawe ni umupeside uvuka igitarama kayenzi harya niko hano kayenzi umuhanga ariko kuri biriya bintu umuhanga yaje kuvamo akorana na Mporanyi muri sorasi oya ariko Rugenera ntago yavuye seminecofine muri ministeri ya finance ahita agenda cyangwa hagombye ukane hari izindi ministeri ashobora kuba yaranyuzemo igihe gusa iyo azwi muri minecofine bien sûr ni domaine ubari muri Radiant ni umwe mu bagwiza atunga iki gihugu gifite ashobora kuba ariye afitemo imigabane myinshi uko byabimeze kose arayahumeka yego nibyo kabisa niyo mpuye rwose ubona amafaranga arabaye inkorora reka da oya nibyo kabisa agira ngo yahenye na Mporanyi Radiant yayishinze avuye kwa Mporanyi ya hari ibitagenze neza hagati ya ashinga ibyo Mporanyi asigaye muri Sorasi ndibuka ko yajyanye abakozi bose
bamwe na bamwe bingenzi twajyaga kugura izi ngizi yabahembaga menshi ariko ukijyanye umukozi nyina umuhemba menshi ibyo bizagutuma cyo gihe ndibuka ko uwo yasize ura musaza mporanyi yasigaye abwira abakozi akoresheje inama ati nabimenye ko hari abo yajyanye atari ko ati muri bibiliya niho honyine Dawudishe Goliyati ati mu bukungu n'ibisho bucuruza n'agaciro ko Dawudi yakwica Goliyati ese surasira cyabaho uramfara nyumvaga ari Goliyati generali Dawudi surasira cyari hose yagiye yigurisha yayigurishije muri Saniramu ubusinzi abandi baheruka kuyigura agusabira aho yarigurishije Radiyanti yigezweho njye mbona ifite n'udushya twinshi cyane ibyo gutwerera amakipe za Rayon Sports oya ifite n'ubusambo bwo gufata abamotari gusa ariko ikagira ndanuza n'abanye bafite n'uburyo bwiza bwo kuvuza abantu bakomeza guhera ku 2060 ngira ngo umusa turakwamamarije ahubwo se 2060 kivuza umwaka wose 2060 hanyuma b'umuryango we bakajya batanga abandi bagushamikiyeho ushobora niba 25% kw'ijana yayo reka turekera gusa nuzayebo yo kwibaza birahagije ibindi azaza byivugira nawe ni mukuru gusa ikigaragara nuko we na Mporanyi nubwo Mporanyi yavuze ngo muri bibiliya niho Dawudi yakubise Goliyati ikigaragara nuko yaramujegeje nuko komeza tugiye abombi turabashuje abari bigendera aba na Mporanyi rwose bandusha amafaranga kabasuhuze ni ngombwa ni ngombwa turanabakeneye undi haje Birara Jean Berk Imas Birara okay Birara Jean Berk Imas Birara Jean Berk Imas okay ministeri yivanze niya ni yari yigenera niko yashinzwe planification barazihuje birara agenda ashinzwe finance aho tugeze bikwiye gutandukana se niko ikiganiro twaze tubivuga twabivuzemo nyine tuvuga ngo abantu baraza basanga ari plan oya sina plan gusa ni wa plan nzari na gusohora amafaranga a planning afite iforoma ijyanye n'ibibazo afite mu ikofi bien sûr kukurebya amafaranga yibirwa muri minecofine n'ibigo bishamikiyeho cyabi byara SSB oya ministeri ya plan yagombye kuba ari kucyo gena yabikubwiye ko ngira ngo harubwo uyu ministeri w'intebe dufite yigeze kubishingwa muri iriya ministeri ari sinzi titire yari afite niyo yagiye na uburu umukozi birara rero birara ni umusaza wari ubuze ibyo bintu cyane ngira ngo icyo gihe anakora muri guverinoma yagiyeho nyuma yaje kurebyira izo kwa 99 kana abandi barahiye ashobora ko yari ari hanze 19 zo kwa 7 ashobora ko yari ari hanze yakunda kuba mu bibiri cyane yari yazisize afite umukobwa witwa Rorete twigeze gukorana ibyumba ndamusuhuje nanjye yari yazisize abo ashobora ko yarasanzwe ariho ari kuko yari yarashwanye mbere yari yarashwanye na Habyarimana nubwo bavuka hamwe bari barashwanye ariko si impamya niba hari ubundi buryo yarabanye nazo ariko kurambagizwa yende bishobora ko kurambagizwa umuhanga gutyo erega gushwana na bene wanyu abandi babona ari ashobora no kuba bashobora no kumutumaho kuri 19 zo kwa 7 ugasanga afite ndi yabyakozwe n'umwe atararangiza yego ari ibiganiro atarari kodinga cyangwa kusaza ufite amafaranga y'umwimerere nako yikise y'umuzi yari tayarengera we yagendaga muri Audi 80 yagendaga muri Audi 80 muri za 95 ari affaire sociale muri prefecture ntago yoze ikinamba oya hari undi mugabo wahiriwe n'urugendo yego birara 97 guverinoma yo 1997 nibwo birara birara Jean Berk imbere kubwa Habyarimana umanza yari igeze kuyobora BNL hari famiye birara tuziranye ubwo ndabashuje yego birara biraguye kuri soma yego ariko ndabashuje yes hari umugabo undi mugabo wahiriwe n'urugendo karegeye warakomeye ntuze kunkoresha penaliti gute nimero ya kabiri ubu ngubu yahiriwe n'urugendo karegeye kamubwiza ukuri ntabwo nyankunda gukubagana ndabwo iyo tuvuze nimero ya kabiri tuba tuvuze perezida wa sena habanza perezida wa repubulika gakurikiyeho perezida wa sena hakaza perezida w'inteko hakaza perezida w'urukiko na minisitiri w'intebe ikirenga nimero ya gatanu na minisitiri w'intebe nimero ya gatanu abandi nitwe oya ntabwo ari rubanda
Aya. Aya. Ha. Se yambwiye ko ministre atari umuntu se. Ubahita hazaho na ministre w'umuco na ministre na aya. Na ministre ubwo zirarutana. Ya. Ngo twahera mu biturika. Simbizi. Simbizi tubaza kubigeraho. Ntabwo niyo mpamvu utatata. Gusa inyuma yabo batanu ni twebwe twese. Naba ministre nabandi. Oya, ni twebwe. Okay. Karyuze ko ra ministre wo mu Rwanda. Abo ni banyakubahwa abandi turi ministre wo mu Rwanda. Mm. Kaye mini tagira. Eh, nabimenyeje ubundi. Amanye. Ariko umudepite arayigira. Buriya guhiritse, libu yamujyanira. Umudepite arayigira. Iyo abadepite barazifite. Na meya arayigira. Oya. Meya na meya meya ifungirwa mituweli. Ngo raporo yasinye atanateguye. Yarayigira. Eh, nibyo. Donc ubugira iminiti nabo banyakubahwa n'abadepite n'abasenateri. Batanu yenda ubwo abandi simbizi urutonde sinduzi neza. Ariko abacamanza burya ntibaba bafite. Ariko abadepite ntayo pe. Abadepite? Oya aba ministre. Yego. Ntayo. Nibyo. Urumva rero ko kuva ngo barita bakurikira ahubwo ngiye ndayigira kuko bisaba mandadare. Dr. Yamuremye Augustine yakuye iperereza ku ngoma ya Habyarimana cyane mu bihe bibi mu gihe cya genocide president yarisebukwe ehe nuza Theodore sindi kubwaho yarisebukwe uyu musaza yamanaginze amadosiye uyu musaza eh ariko ukurikije uburyo abanye na FPR akaba muri PSD yari mu PSD gusa harya nuwo kumayaga nawe soya nuwazagisagara bahita mu ndara eh okay mu ndara oya iyi ariko we ni umunyesavi savi umuntu bose ni cyari ko kwasebukwe ni hakuryaho kugisagara okay ariko bari batuye butare so rero ngewe umusaza sinzi nge kumva ko yarashinzwe yashinzwe iperereza akaba umukwe wabaye perezida ubu ngo akaba ari perezida wa Sena ku ngoma yasimbuye igihe muri guverinoma yahise ashinga ubuhinzi ubworozi n'amashyamba yego nyuma yaje kuba na senateri yayobe na ministeri zinyuranye yego gusa numwe mu banyapolitike bahereye icyo gihe batigeze bashoma uriya muntu azibyaha nga batigeze bavugwa mu kintu na kimwe warinzi ntambwe zereka bura ntacyo wamubeshye bura naya mashyaka tubona ya za PR na za PSD bigize kugira ni bibazo bacikamo ibice bicaza abasaza ba kera nibona abantu z'abadahari baba byabara umwanzi buri umuganyira yabwira uko byari ko byabara umwanzi nyine reka da n'uyu wahungiye mu bubiriki ntiyashije nabangira abakunzi yasinyaga kuri sheke wenyine uriya wazize miliyoni 50 yarabaye muri guverinoma imyaka 10 ntabwo yasinyaga akabura miliyoni 50 oya wazibura ahubwo ntiyasinyaga kuri sheke wenyine aya ntago ariko ni urubanza rwarebaga ariko ni ariko ntabure wa PR yigeze gufungwa za PSD bagiye bagira abagenda rwose bakagenda ukabura naho barengeye bamwe birukanwa no mu nteko icyo gihe byagiye bibaho ariko uyu mugabo yari intambwe se cyane ako buri ya yuzi byinshi njye mvuga ngo nigeze kubona Museveni mu nkuru yasuye umukecuru urumva yari afite ahantu asanzwe arara amenya ko ba obote bahamenye arara ku umukecuru umukecuru amwerekana inzira nyuragenda yari yamusuye uriya rero n'igihe cy'intambara buriya karege nubona ntacyo ufite enda no ku ruhare rwawe ruba rwari ruto mvuga iki ntabwo ndi ariko hari umuntu ugira uruhare rugaragara wasanga nk'uyu mugabo yari ayoboye rwasiri sibyo kuyobora rwasi hari icyo bisobanura hari icyo bisobanuye akabazi amabanga ariko akabikina neza ariko nk'uwo mukecuru acumbikiye Museveni iyo Museveni ataba perezida twari guhuriramo ariko yaramubwira rero ubwo rero ushobora gusanga nawe rero nawe uyu niba yaritwaye neza kuko yari ariho hari ufite ibyo yakoze ku bushobozi bwe bifatika ariko ababikoreye ntibagera ahantu amwibuka nawe nyine hari none aya ukurikije uburyo bamuremera ukurikije uburyo yagize n'ese bwo warakijije umuntu imbwa ajya ku ishuri muri primaire abana babiri ukabakiza imbwa ishaka kuba rumwe umwe akaba gitifu akagari undi akaba major urumva ko wenda waba major yazakwibuka ati uriya muntu yankijije imbwa yenda kubona ariko niba babanyonzi ntazaguha rifuti se kugira ngo hari rifuti yayiha n'umwana wawe ineza uyisaga rifuti nawe ubuyiha icyo gihe nawe ubuyiha
wanatobokesha akajya kukuzanira ipompe cyangwa kukuzanira uho mitsina. So rero burya abantu ibikorwa byabo biterwa ideza ukoze abantu bose bagira neza ahubwo biterwa n'uyibona naho ageze. Kuko uyu mugabo yigeze kugira bari mu nteko nibuka nibubyibuka yigeze kubwira makuza ariho yisobanura ku kintu cyitara naye moderi rya kabanda kabanda serese bigeze kwaminika mu muremuderi ishatagera ryibuka biri gatatu byabigiye yabwiye makuza bere narati ngenga ni yanyu ni yakera no kwa sonande naso nuko ni bibazo turimo ni byatewe naso yapaye yamuremye aramureba mwijwi rituje atariko rero oya makuza maku yamuremye niwe abwiye makuza ati makuza aramuramwe ijwi rituze bose ndabahaga atariko rero ati kwiki ngiki cyo kumugenda nyine usubiza ibibazo babajije ati kwiki cyo ati ndumva ntawazira ibyaha byase kimwe ko ntawazira ibyase ubuko avuga avuga se ndi kubgaho yarakateze urumva ariko bose si hirya se nyine warenze buryo iyo warenze rubona uwageze mu iyi yamuremye aka umugabo w'umuhanga w'imfura abakoranye nawe nta ntari bityo ni ngombwa ni ngombwa ari umuntu utagirira iba ari simba gene ariko ari n'ugira utagirira ibi kubera ko nawe kubageze kubageze hariya kuba ari muri kabineti ari umugabo sindi kubgwabo na nubaka bakiri nimero ya kabiri mu gihugu nuko wakoresheje terime iki kuba ari intambwe kurinda intambwe no kumenya icyo mwokabwira amata cyane rwose icyo nzi cyo mu bantu bafite amakuru menshi kuri kino gihugu arimo arimo ayavuzwe ataravuzwe azwi natazwi impande zose naburi ari tayarinza kizira mu byakozwe n'intumwa bazamurutse narageza manda yiwe ari tayarinza ari umusaza niyo yakwemera ko tujya kuyikorera za gisagara ibyakozwe n'intumwa ariko bajye bandika n'ibitabo nkabura ndeba nk'igitabo yakwandika igitabo nacyo kigomba kirimo kurinda intambwe buriya reka nkubwire hari ijambo yavuguriya musaza isuri gatera mu gihugu karege ministeri y'ibiza njya mbona ihangayika reka tunamuvivure nk'uwo turangije yego tumwifuriza imirimo myiza wicisha mu murongo ariko aracyari kuri nimero ya kabiri y'igihugu ni ku rupapuro rwawe si mu gihugu ntabwo ari mu gihugu okay ubukerarugendo bwari bushinzwe nyakwigendera nayo inzira Jean de Pomusen ubukerarugendo n'ibidukikije nayo inzira nayo inzira Jean de Pomusen ariko ishyaka ry'indi bandi barishimuse oya baritoraguye harimo abitwa ba Mukara Mukabaranga Toringoma mu gitero Mukabaranga w'umunyakabuga ryari PDC gurishingiye ku bya gikristo uburishingiye no santriste Woni santiriste. Santiriste sinzi ukuntu baritaraduriza mu Kinyarwanda niba ari impuza ndengo mpuza byombi. Mbera byombi rukusanye. Mbera byombi riko byitwa. Parti mbera byombi. Bavagemo chrétien ariko urumva na inzira yaramaze yaratangiye yarashaje nubwo ari warishinze yarashaje kandi ku kitwa gashuri bakabona turacyari dukeya. Sorry. Karye so gusaza. Nowa yari yariza ya mashuri y'amata. Nobase. Mose muri bibiliya. Mose bakubwiye ko ari ifite izihe kaminuza. Oya, nushaka kuvuga na Yesu ariko oya, turi kuvuga ibyo ku isi hano hafi. Ari zaraho byari kubuta. Ntabwo rero nanyizira ntabwo ryo ntabwo PDC ari yashimuswe yonyine muri mu mashyaka ari hano. Oya, so mutwe. Bitishe. Yego. Ariko ntabwo bazayambere. Ntabwo bazayambere ni ya mbere nari navuze ngo batoraguye je retire ma parole. Voilà. Bitishe. So nanyizira rero icyo gihe niwe PDC yari ifite umwanya umwe muri iyo guverinoma bamushinga ibidukikije nayo inzira no ku ngoma ya Habyarimana no mu masezerano ya Arusha yari arimo aparitse neza ishyaka rye PDC nayo inzira jenoside ibaye ntiyayigiramo uruhare n'ishyaka rye ararirokora yambuka n'impuge ye katubwira bwambutse umuhengeri nayo inzira araremerwa ashingwa ariko tuza ariko hari umurwana shyaka we wayoboye inteko bandikaga mu binyamakuru cyane mukezamfura ngira ngo mu bintu byatumye ava ku butaka bw'u Rwanda harimo ntabwo byamuhamye ariko n'uwo muri pedia none se buretse gatoya mu cyumba kabwira amatorero sibyo mukezamfura byara nimvaho yandikaga mu yarasohotse yanditsemo ibyo bintu tuzazigira gute avuga mbira n'abanyarwanda oya oya ubwo nuko nkinkozereje imvugo ya uroroheje uroshye imvugo
hano turoroshye akimva yarasohokaga nibuka ko n'abadepute bamwibase babihinzemo cyane barabaza guhakwitira imbwa gusutama yazimara zose buri muntu ahita yibuka ubwo ni hano buri wese ajya muri dosiye yasanga karimo buri muntu tuvuga n'ibyazi kuwundi suko se ariko mukeza mfura yoboye inteko polisi deni ari vice president wayo kandi ayikomeyemo akomeye nano kugishanga sinze hari buhari hari bwa kugishanga habaye rusororo yakomeye mwishyaka rye mwishyaka rye ririmo sibyo ariko noneho kandi yo president avuyeho ajyana na biro ye ubwo kumweguza byavugaga ko arajyana na police rero urumva kandi twari tugeze mu gihe inteko igomba gutegura uburyo bw'inzi bacyuho kwiragirira hafi ariko buriya reka nkubwira kandi kantu gatoya hari experience ya Joseph Sebarenzi uburyo yaje akajegeza inteko asimbuye nkusi Juvenal nawe wari wirukansa avuga ati abantu sinababasha ntabwo yari yirukansa arakantu arahantu byari byanze nyine byari byanze nkusi nawe ni umupesida none Sebarenzi akaba umuliberali wo ku Kibuye uzikoga cyane ariko none ubwo bivuga ngo iyo perezida bizimunga avaho yari guteka ingova kandi ubutegetsi ni Sebarenzi ibikabukabo bayo bwa PL kandi ubutegetsi ntibutizwa ushobora kubuntiza rimwe ukazarindira ariko buriya mukeza mfura buriya iminsi yose yabaye hariya ngo umushahara we yari afite umunyamakuru bagabanaga ngo atamwandika ngo yabari baramujujubije bahita bazana fagitire ngo uyu dore inkuru ngiye gusohora akurikije amasezerano yagiranye n'abamuremeye ari abantu bakeka jenoside badashakishwa nawe nuko yageze nuko nawe nuko yageze yakanaceceka none se ninde uvuga Fosi mukecuru ho gutsaka yimukira zano zano zajya amasheke ni yahise afuga uraho mukiyo ariko ngumva avuga avuga aje ngumuturage w'indi oya usaga twabaga ari nkundi oya iyo waremewe n'umugabo buri umugabo ashobora kuba ibyo yarokoye nibyo yangije birutse gato oya kadukomeza karege mundi wari wanjirishije twabatandukanye ego yawe ntabwo ari ariko no muri PDC ari nayo inzira tuvuga ukuntu ishyaka rye ryarya ngo ryagize ryitijwe ariko ryagize perezida w'inteko reka dusubire mu izina ntabwo mu izindiro kwa nayo inzira nayo inzira muri mu nteko yashorejemo nabi ku icyo gihe akiri minisitiri ajya kuvaho barabanje ukajya ubona inkuru imodoka yipakiye amatafari ya rukarakara urabona izi ngizi zijya kumera nka seridisi za kera za randekuruza zakingukiraga inyuma imiryango ibiri nuko ngo turi imodoka ya minisitiri ipakiye amakara amatafari agiye kubaka mu izindi icyo kivaho abaye depite iminsi ye ya nyuma buje yigeze ariko nkeka ko yazize akayihayiho yirukanwe mu nteko muri 2002 yigeze kuba kandida perezida ubundi 2003 abantu bose bageze ko arakayihayiho keretse 2010 ariko 2013 hari umuganga hari umutewonese n'itegeko w'igitaramo n'urubanza rwe ngo rujya rubura dosiye aracyarimo mpa ariko bigakomeza njye numva burara paka rasa wa mugani w'abagande njye burara bajurira ngira ati oya ufete akayayo kariya kukagira ntacyo bitwaye ariko kagire muri demokarasi consensuelle aka 2003 umva uyu ushobora kukagira kugira ngo ugaragare CV yawe hajyemo kuba abaye kandida president ariko ikagira ngo kuba president namubaye dosiye ntibaye yakira ushobora muhumuriye gusa bahita mubura dosiye abagiye atari muhanga cyangwa ari impanga Ndose nayinzira yiyamamaza kuba perezida yashakaga kucyo yabaga yicaye mu rugo akabona umuntu azanye umwana ngo wanteye inda ejo mu gitondo ibinyamakuru bikandika ngo nayinzira ate imvaho uri imvaho nayo yakoze umuti niyo yari ihari icyo gihe kazinduka iti nayinzira bamuzaniye umwana mu gitondo imyitwarire iragoye gutera inda abakozi akoresha bo mu rugo ari kandida perezida kugira guti nayinzira yaje gutabaruka oya ari kandida perezida ntago ubwo n'imbere ava mu nteko ya akiva mu nteko ahubwo kandida perezida aho yagize amajwi make yiyamamarizaga kuri aho yagiye mu misa
nibwo yasohokaga gasuhuza abakristo kwiyamamaza bikabira rangi okay amafaranga afite yakora kampanye 13 z'ukwa 8 2014 nibwo yitahiye apfari mu bukene ntangere yiberiwe mu izindiro yorora inuma n'utundi dukoko tworoheje nigeze yapfuye bata expropriation batandi buraba batanze cash zifatika iwe sinzi niba barahageze kwa ari uburi muhanda ariko hegereye umuhanda igipangu ntikishyurwa bakibaroneza gukabisubiza yarake yaritahiye nuko yatashye imana imuhamoro n'umugisha nawe yego Minisitiri w'ingufu Charles ntakirutinka Charles yayoboraga icyo bitaga minitrap urebye minitrap public Charles ntakirutinka za MTN n'ari numu PSD w'igikongoro PSD w'igikongoro nibyo nakwanga ura PSD yagiye giramo ibibazo abashyashya bavuye mu Burayi uzareba nabashakaga gukorana n'abandi bacaka kugwa biyambazaga babasaza ba kera nta kiruti nka 2021 pastor avuyeho muri 2021 basingana padero buyanja yego barafunganwa akatirwa imyaka 10 yasaba imbabazi imyaka 10 pasera asaba imbabazi zihabwa 2017 na 2017 undi aravata imyaka yange nzayirangiza yayirangije 2012 unyeka yibera inyamirambo ariko ni bizimugwe ni 2017 wabariwe yego kuko yari ntakiruti nka bavuga ati uruko bwange bizimugwe yari yarakata imyaka 15 njyano cyo cyari burangire 2017 oh yes 15 ntakiruti nka bati ndakirangiza ati ndacyari ndakirangiza hamba baze yasabye ni baranaze usabye nti yababariwe cyane uko yanafunguye nyuma n'umudamu wagapfa ndako kareke haje umuntu bitaga Dr. Joseph Sengimana muri ministeri y'amashuri makuru n'ubushakashatsi yaje no kuyobora umwarimu muri kaminuza nyakinama yaje kuyobora minisiteri y'ubutaka aza kuyobora no gutuza abantu aza kuyobora icyari minisiteri y'abakozi oya n'ubu ngubu niba atari retraite arimo kugira ngo yabaye ambasaderi muri Ethiopia no muri EU ura ni umunyendimi umunyendimi yizi ubari kwirira amafaranga yitu cyane rwose yakoreye n'abarimo batawe n'umu PR w'ibugesera ndakeka harimo batashya amahoro cyane bekanawe mu vifu ariko ashobora no kugaruka ko ntabwo ashaje cyane ntabwo ashaje cyane nubwo ari dogiteri wa kera saho zamwe yagaruka basibisi buri gihe mbona ariko rwigema ni muto ariko mbona nabona akajya kungana hari Jean Marie Ndagije Imana uri ahunganya amafaranga yari minisitiri wa afere etranjere ejo ndi yarabihakanye arakomeza cyane nawe abahanze Jean Marie Vianney Ndagije Imana niwe wabaye minisitiri wa afere etranjere yavaga muri MDR ndakeka nawe yavaga muri MDR hari umugabo bita Alphonse Marie Nkubito uriya yahoze muri Riprodor none ariko bari bahisemo umuntu wahoze muri Riprodor ingoma yahinduka ukamugira uti reka tugushinge ministre yari yazengereje za ministre za mbere none batereka tuyigushinge ariko nta wamenye uko ya ministeri z'ubucamanza za mbere yari yarazizonze niyo ngiyo yayoboye rero ntawamenye uko yayivuyemo nawe yajyanye n'abandi 95 yavuye yavanyemo na ntiyarambyemo ariko urupfu rwe ntirwasobanuye 96 13 z'ukwa kabiri nibwo yitahiye yapfuye yego nawe umugabo w'ubwanwa bwinshi n'umusatsi cyari hose n'uruhara okay ibyo byari hose nyine bwari byari hose hari umugabo bita Seti Sendashonga wo muri FPR nkubitumanza nawe nta shyaka yagiraga Seti Sendashonga yari wo muri FPR yaritaye yari wo muri FPR ashingwa minisiteri y'ubutegetsi yitwaga Minenter yes Seti Sendashonga yabaga muri FPR ni umunyakibuye ushobora udahuje ubwoko na Sebarenzi Ingirango ariko ibyo bita solidarite kibuyeho barahuza cyane barahuzaga buraha habayeho na casualty nyinshi kuko asiyeri Kabera yapfuye amarabira
ntago nzindi bari byazize upfuye upfuye ni mahiti ntago bakiri kajuri yarishwe ndase ndashoga nuko yaguye muri Kenya rera hunza cyangwa muri Kenya ariko ngo yarafitanye imigenderanire na ibyo bazira byose ariko ntibipfushije sitse ndashonga yari yayoboye ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu bahitaga minenter ariko ntago ari ingi twita umuteka harimo ministeri yari minenter yari nka minaroke na minenter voilà byari hamwe kumbere yitwaga minenter ariko ariyo ministeri d'interieur irimo ubutegetsi bw'igihugu kuko ubu ngubu nuko harimo Minarok alok ni administration locale eh kuko hajemo nabagavana bajya kuba mu ntara ihindi yari ubutegetsi bw'igihugu n'amajyambere ya commune d'ailleurs niko yitwaga ndabwo umugabo wayitinzemo cyane witwaga Thomas habana bakize n'amajyambere ya commune senda shonga byanze 95 cyane byanze 95 nabyo ri kwa kudahuza ufite ni nkaho dossier ibyo twagira mu ngo atuvikanagaho na leta yayoboraga na sendashonga byaruko hari dosiye nyinshi atumvikanaho na leta dosiye za kibeho ibintu byose byasaga nibijyanye z'abafungirwa ibyaha bya genocide uburyo bafunzwe ukwihorera uburyo bihorera bahanwa ari ibintu batahuzaga uburyo gushakisha abakoze genocide kubakura mu bandi bigoranye urabyuka ko nta dosiye bimwe bavuga ngo bazana manda damene ntako zabagaho icya kabiri ntabyo kuvuga ngo urajya ahantu ngo ngurafungirwa muri dimension zingana gutya muri kasho za commune byabaga bimeze gutya ndabyumva nababonetse nyine kandi ntabwo baguraga icyumba ntabwo bashobora kucyagura setse ndashonga ubwa mbere yarahushijwe uwamurasiye muri Kenya yaramuhushije ariko kuri 16 z'ukwa gatanu 98 aramuhamya atahatyo bivuga ko yarari bavugana n'ubutegetsi bwa Uganda n'ubunono bwamufasha n'ubunono akagira akihuza na FDR bagatera Rwanda bushyashya na n'izingabo FDR nyango yari taraba tujya dufata FDR nk'iyabayeho na kera hari ibindi byitwa ukundi ariko rofetike yacaga kwa mujomba n'ubundi abari barimo abari abagiye abimukiraga hamwe nk'abajyaga nta crayfo yagiye ubu rero yagiye yajya ahungiye muri Kenya ariko guhungira muri Kenya uhunga leta y'u Rwanda niho nko guhungira ubwayi mu kigunda oya yarahungiye urupfu mumva cyane rwose yarahungiye aho rubika intoreze uraje ari kwa baragiye hari umugabo nubwo nuko yatashye nyina mpamvu amahoro undi mugabo wari ugize guverinoma mugabo witwa Rwigema rutari urwa FPR Rwigema rwa MDR wo mu butansire bwa Kigoma na Muyange Pierre Celestin ariko ndi honorable mure yara nyuma yo gusaba imbabazi turaza koroshyaho gato koroshya ni honorable karege ya nyuma arya ni Rwanda Day yahe ya Toronto niho bagiye baramubwira bati taha tukuremere niwe cyangwa niwe wavuze ati mumbabarire hari abankangaga ariko babeshya se baravuga se ngo taha tukuremere cyangwa bavuze ati mwangaruye ko ntacyo naba kareke oya muri Rwanda Day byagenze bite ntabwo mbizi sinari nyirimo ariko urumva habayeho korosora wabyukaga aha ari uworosora ariko ariho arorosora cyangwa bombi barorosoranye oya ni ukorosora wabyukaga ariko Rwigema rero icyo gihe 19 z'ukwa 7 94 bamuhaye ministeri y'amashuri abanza n'ayisumbuye yenda bura nuko bitanavugwa ariko nawe ari mu bantu navuga ko nawe yenda hari inyumba ntihagarutse na 11 muri guverinoma kuri ya ari mwipa kimwe nabaye vote inde rwo Rwigema yes birashoboka leta agire abahanga bari Rwigema se barenze ntibyari ngombwa ntabwo akunda kuvuga cyane arandika kandi ntago rubandi Rwigema byari ngombwa kuko niba primatire ya munzi bacyuho primatire agomba guhabwa MDR Rwigema kwemera gusimbura twagira mungu kandi akemera kudakora nkawe nabyo ni kwa kundi bavuga ngo arya umuntu akijije byinshi yishe bike ntabwo byari byoroshye kuko ntabwo bagushyiraho minisitiri w'intebe utava muri MDR
Rumva kandi we nasanga modeli yari yaje mu bice by'abaheza nk'uni bashaka ya mbere byo kwa kayibanda sibyo babarakare barakari ngo miriho sibyo babona ukundi kuntu uyu Pierre Celeste ni nawe wajyanye modeli kibungo yaravuga ati bajya kwiga ati sindurwa inyenzi bavuye mu biganiro bya MD bavuye mu biganiro byo mu rugwiro MD yagiye kwicara hamwe ireba icyerekezo cyayo yego kubayishinjaga bose abenyuraga baravumaga bose inyure mu mawenije bakavuma inyure mu rusengero bakavuma inyure mu nyabugogo bakavuma bageze ikibungo rero banza bagenzi we hari baramushinje kwangwa ariko wagiye muri FPR bagendirwa igihe barwaye modele sindu rwa FPR ariko ako kajambo ntabwo kara kubusa ubwo n'ubundi babonaga ariko ntabwo kara kubusa n'ubundi umwanya yari arimo yari bawe na MD Evara yakombaga kuropresente modele yariye umwanya yari arimo yari wa MD aguhabwa nandi se aguhabwa nandi gute se gusimbura twagira mu nibwo nabo muri MD aracara bakikonsirita nibo batanga se primature ya batanga amazina sivyo bo batugenda ngo ministeri y'ubwe n'ubwiyu bese nta amazina atabakangwa batugenda ngo ministeri y'ubwe n'ubwiyu ngo tureye iyi kipe ikora mu byakozwe n'intumwa dutanga amazina n'uko karista kareba bari ku listi aha uwo rero ugira utya ni ubutanze cyangwa navuga ngo utanga amazina wewe ari mu witwa bose ni bamwe tumufate umushaka bose ni bamwe ugasanga nundi harimo witwa gutyo okay ukagenda cyo kwereza urero utikinga ni utanga umwanya nta gutanga umwanya rutanga izina oya oya uretse gato babwira ishyaka mudabana yadashobora kubaho negosiyasiyo mbere mushyizemo amaze nenda yibanda ku mana babize imana base imana ba diedone ibindi ibyo byo byashoboka sibyo icyo cyo burya gishobora kubaho hari icyo bita ibiganiro bibanza yego ko tugiye kubaka amazina murateganya kuduha abandi yego ku buryo buri forumere no ntakagira atangwa nawe rero uko yagiye gusa ndibuka kwa iyo ariko kuba ikibungo bene wabo bagenzi be bo mu ishyaka baramubwira ati turabona warabaye FPR hari impamvu nyuma ajya kuvaho karagiye sinari ikibungo gusa ajya kuvaho agiye kubona mbona mumva asohotse inkuru ngo Pierre Rwigema Press Pierre Rwigema Celestine yibye inka ku kibuga cy'indege niko titre yavuga yagiye kugira yitinka inka se inka se yagiye ku kibuga cy'indege gute zimwe ziza niko titre yavugaga yanditswe nande uwo munyamakuru aracyariho oya ubwo tumara imvaho muri rusange ukarenganya abantu akari ikinyamakuru njya mbona ahubwo kibuga cy'indege zibwe na minisitiri w'intebe oya minisitiri w'intebe yibye inka ku kibuga cy'indege yibye inka ku Pierre Rwigema Celestine yibye inka ku kibuga cy'indege yampaye ariko iryo ryari itangazamakuru wampaye umuhango yabonye ko menemene tekere na operesi yabaye ahita yorera indege ahungira muri Amerika yamazeho imyaka icumi yicecekeye kiragiye simanza nari indangaye ntabwo nakwigereza sinabenye ko yageze muri Amerika nongeye kumwumva muri za Rwanda Day atakamba buriya bwari uburyo bwiza bwo kwigusha muri Sirifase icyo gihe banamushinjaga ngo kwiba amafaranga y'intuza ngo akayubakisha ishuri wabo y'ishyaka cyangwa ya printer se upfa kubwire hari byinshi ibaza hari byinshi yaje kugaruka 2011 ubu n'umudepite muri iyara niho bamuremeye kandi ameze neza nta kibazo nawe nabona akanya azagura icupa n'umugabo kugenda ukagaruka ariko na mbere yuko ibyo yari afite n'ibindi bikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi hano mu Rwanda intoki hariya zihirya hirya ya za Rugende niko njya numva ahitwa kuri ntebe nta kibazo yakinnye amakarita neza ntibivuze ko ari ibintu utahamagara ngo muganire oya kuganira se ariko oya nawe arinda intambwe arinda intambwe nawe uyariturije amasaziro meza tugeze kuri Vice Perezida wa Repubulika icyo gihe ari Major Paul General Major General Major Karege nta byinshi ndi buvuge umwanya mu buzima bw'igihugu
nuwo wawugiyeho we vice president nta wundi mwanyu urabaho nkuwo kuva na mbere nta wabaye eh na nyuma ye akwa nta uzabaho nawo uwo mwanya kandi karejya unyemerere kuri we dusorezaho oya yavuyeho aba president eh yavuye aba president ariko ntago twasorezaho tubanze tunamenye n'uwo tuvuga ngo nuwongeye kubaho cyangwa ntiwigeze ubaho ibyo bihe byari biwukeneye ubyemere vice president yari ngombwa birabiye nabo byari byo kugira ngo president ayobore wenyine kigira vice president za Kenya zigira vice president ndavuga setting ziriho sibyo system iriho this irajyaginga kabona ntibikenewe voilà ako nabwo ushobora kuvuga ariko ibihe ashaka kumbwa ngo kirageye yarakenewe ubu ntakenewe shyira ku munzani neza nde yari nzi bacyuhe yari nzi bacyuhe inshuti yange wihorere eh hari munzi bacyu hari munzi bacyu yeah okay kwazi magicyu okay anyway yabaye president yabaye vice president muri bibiri inteko iramutora simbura president Bizimungu 2003 amatora arabatusohotse munzi bacyu ho aratorwa 2010 aratorwa 2017 aratorwa hanyuma indi mandiri 2014 yemerewe gutorwa ariko yageza muri 2031 ariko uramwihutishije turamuvuga nka vice president oya ari byinshi yakoze ari vice president ese ntibihari bamutora gutyo se uko atakoze 2015 twe twasabye imbabazi integeko nshinga tukaribukuru ntitwandikira inteko ntuza nanirwa ntuza nyakunya kubahwa president wa sena yari akuri inteko yo kwivugurura yo kuvugurura itegeko nshinga yo kwivugurura itegeko nshinga 2015 ariko nari mwitaje duhanganye na wano 01 suza bo twabanye muri 01 01 eh wayibaye mu twabanye umuryango wajyanye igiseke se oya nari umuturage usanzwe ah uruva ari banje n'abasirikare company yose ya komeza umuturage wahikorera yego undi tugeze ku mutwe w'iyo guverinoma icyo gihe yari president wayo Bizimungu Bizimungu pastor pastor Bizimungu amasezerano ashobora kuba yarasinyanye n'abashinzwe iby'ubutabera 2007 harimo guceceka kugeza igihe afungwa 2017 bihano byo birangira ariko na nyuma yaho yavuze inzu ye yahiye gusa n'ubu ntavuga nta bya politike nta byatumirwamo ubuyanja se bwasenyutse buti cyangwa nuko butari bwaranditswe ubuke yishyirira shyaka padere se kare ngo kepfuye amagi ntaba mahuri nyiravuga arafuzwe abandi bari bari rimose nta kiruti nta bandi se abanyamuryango bari bafite cyakoze umuntu harimo abacuruzi umuntu wari uri bumeze neza n'ingenda h'Imana ngenda h'Imana na Gisiras aya yari aburimo se buri yabaga mu yanja arapandura arapandura cyangwa yakiraga amakarita abiri nabyo birashoboka ariko oya barahari benshi wabaye mu bacuruzi bari bahari bari bafite amahoteli ntukambere nk'abantu b'ubu ntabwo nari ndi muremure nida ariko ngo ntabwo ngo Habyarimana twari tumeranye neza wavuze ko wari urimo ukarekera kumerana neza ntiwakoze jenoside icara utuze ushatse kuvuga iki no nibaza ko hari ukuvuga ngo arimo ubuyanja ngo yenda ngo ari ndubure cyangwa ngo ari iki akira amakarita yombi ntabwo waba warabaye mu buyanja ngo ugere ku mwanya nk'uriya reka tujye tuvugisha abadukurikira tubatazavuga ngo turabeshya ntabwo wagera kuri uriya mwanya warabaye mu buyanja uwarishinze aracecetse wowe urazamuka ubutitsa karege nuko ikiganiro kiri mu gusoza reka mwe ku mazi ariko banza wiramire birashoboka genda bitewe n'ibyo wakoze cyangwa n'uburyo wihanye n'uburyo wari uririmo turavuga ngo twemera Imana imwe n'uburyo abanyabyaha babikizwa n'uburyo abantu bazazuka bakazaba iteka mu ijuru no muri politike hari uburyo abanyabyaha bazuka n'uburyo bazuka bakaba mu myanya yes ibyo byo araho siwe waba ari uwa mbere kuko usibye no kuba muri mu buyanja hari n'ayandi mashyaka yari akaze kurutayo kandi abayarimo bari mu myanya uburyo abanyapolitike kare kose yungira gutyo nari mba nabanzaga kunywa amazi aho ndabyumvise
ubuyanja bwo ntago bwa Bizimungu yashinze ubuyanja buri 2022 habikikango ko MDR nayo iri mu nzira mbi ivazavaho umwaka ukurikiye cyangwa muri uyu nguyu habikikango ko ashobora gushinga politiki ishingiye ku bwoko bw'ubuhutu mu Rwanda none hakaba ikintu cyo kuba ko abantu batora bishingiye ku moko akumirwa icyaha kitaraba yego arafungwa n'ishyaka rye rirasenyuka ari gusa nibuka ko restaurant naririyemo igihe kinini yitwaga ubuyanja muri kaminuza muri kaminuza imwe yarahiye nyuma kuyisana tuyita ubuyanja nibwo bwari bugezweho na indirimbo zitwaga ngo zangaruriye ubuyanja n'imbaraga bakareba tuba tuziretse kuzangarira ubuyanja n'imbaraga uzangarira indirimbo kirizi yatuba tuyiretse dusoza mwese mwese mwumva icyo umwuka wera abwira amatora icyo umwuka ntugashyiraho amabara yayo yaho nicyo umwuka abwira amatora okay so iyo guverinoma yarahiye kuri 19 z'ukwa 8 Kanyarengwe Alex Kanyarengwe vice premier ministre vice premier ministre twa yari mifotra yes akaba na ministre w'intebe wungirije yasezure muri guverinoma 97 ntiyayitinzemo uyu mugabo ni washyize umukono ku masezerano ya Arusha yicuranye na Habyarimana bahirikanye ubutegetsi 73 abaprezida b'amashyaka ahanganye ahanganye ni kumubwira ati ngikambaka niba yikubwira ngiwumviye nyuma y'imyaka nyaka myinshi yari impunzi muri Tanzania 21 bahirikanye ubutegetsi none bari bagiye imyaka 293 73 bahirikanye ubutegetsi bagashwana muri za 88 yego bari bicaye basinyana amasezerano umwe akurisha karije naryo gufata ubutegetsi baje kubusangira noneho bombara abakamarade di 11 juillet di 5 juillet barasinyana tutunye tubusangire hari abayo marchere tour macere tour araza umusaza Kanyarengwe twigeze kumuganiraho colonel nawe byaranze byaranze kudahuza kwa kundi twavugaga 97 yavuye muri guverinoma 98 avanwa ku buyobozi bw'ishyaka yego ajya kwikorera ibye ajya kwikorera ibye yaje kwitaba imana kuri 16 z'ukwa 11/2026 yego yarabaye igihe yicucekeye kuceceka ntawe byishye muri business ashyirwa mu byubahiro byose bigenewe umuntu wakoze ibikorwa bikomeye mu gihugu yego kareke so rero iyi guverinoma muri make yarigizwe na itangira guverinoma y'igihugu kuri 19/7/94 yarimo abantu 8 bo muri FPR irimo batatu ba MDR batatu ba PS ba PN babiri ba PSD na PDS umwe bawundi twavuze n'inzira hanyuma muri make kubata batakurikiye baba batafite amateka twabegeranyirije muri aba bantu FPR yahise yifata yego hari y'abadepute yahawe abasirikare yego ako no muri guverinoma ngirango haro aba bantu bose tumaze kuvuga bari 22 kuri uyu munsi abariho ni 11 50 yaratashye kimwe cya kabiri oya ntabwo yatashye 11 bariho bari mu Rwanda umunani barapfuye batatu bari mu buhungiro si kimwe urumva atari hafi bitatu oya ariko uri mu buhungiro ntabwo yapfuye ntabwo yapfuye nabo bariho ufite abariho mu Rwanda ni 11 batatu baraho bari bariho mu buhungiro abandi umunani barapfuye uburyo bapfuye harimo abishwe abazize urw'ikirago gusaza harabapfire mu bukene harabavuyemo bashwanye na gahunda na systeme ngira ngo ntibakeye bagiye bavamo mu bimeze neza bagiye bashwana na systeme nka ba Patrick amaze impaka twahoze tuvuga ntabwo aragihumeka gusije ya systeme Sendashonga Sendashonga Bizimungu badakiruta inka rega na Kanyarengwe abo ni abantu bagiye ku gatebe umwuka utari mwiza no hanze bigaragara bo ni guverinoma rero twibukiranye yose yakoze mu bihe bitameze neza bibi genocide ikirangira impunzi zuzuye hanze byasabaga gukora cyane nta buryo bwari bwarashyizweho bweru y'igisirikare polisi nta polisi yari ihari hari gendarmerie hari na polisi communale ngira ngo yari yavuyeho kwaya communale yari ihari yagejeje bibiri yagejeje bibiri communale ariko se communale rubaho ni communale nyine
icyo giye bijya bivuga ko abantu benshi bagiye batungurwa no kujya mu myanya nta buryo bwariho ishyaka ryari ku butegetsi naryo ubwaryo ryuzuzanyaga n'inzego zaryo zabiza gisirikare n'izindi zose uburyo tubona biziperereza rya gisirikare na polisi zuzanya zigahurira hamwe nta buryo bwarongera ngo ni ikibazo bakenuye 98 bamaze kubona ko abantu bakina iby'aba bandi bigatwanisha impunzi nyinshi zari hanze yego hari abantu benshi bakemeza ko abahutu baturuka aba batutsu kwabo iyo teoriya ari igihe hari minwari ndibuka ko abayo gahunda yo kuyamagana ikarinda itahizize hariho imirambo ku gasozi hariho gushyirwa hariho iki ni guverinoma yagiyeho bamwe batunguwe abandi nta kote bateguwe bisaba ko leta ibagurira cyangwa ikabakodeshereza ngende kurahirana nabantu babaga imodoka zari imbohozanyo abandi babashakira twayundayi za modoka ziciritse zo mu buhinde zwasamurayi imishahara nayo ari guhabwa za usa na pate jaune nta gihe mwishyarure mahabuze umushahara hanyuma rero ibabiri n'ibice nakubwira ngo nta mushahara wabaye abari kindi aho uyu mushahara sini ntago gihe cyose muri uyu mushahara ari mu mafaranga menshi cyangwa iki oya habaho ari guverinoma ihanganye n'abantu bafite imyumvire itandukanye kandi utabamenya itandukanye ukamwizera harimo abayirimo bari ahandi muri hanze yego n'ubu ntibirashira umuntu akicara hano umuti muri imugunga muri ntibirashira n'ubundi abantu bari muri burayi no mu Burazi oya ariko umwe karege oya kera byari bikabije reka nkwereka ngurugero wagira minafeto yereza amafaranga gahita agenda ngurugero rutoya 2014 urwego rw'umuvunyi rwakoze raporo itarasohotse. Itarasohotse. Basura abantu hafi 120. Basanga muri bo 74 imiryango yabo bahanze abantu nk'inshike. Babayobozi mu badepute na ministri. 74 mu buyobozi. Abantu 120 abaminisitiri, abadepute, abasenateri n'abanyamabanga ba leta. Murigiye birasanga 74 imiryango ihari 74 ku mpamvu yariyo yose bibera hano nk'inshike ugase ni ryara abantu babaye mu Rwanda barwizeye kuba bari bafite ibisigisigi by'ingoma babayemo ndashaka kwerekana ntabwo byari byoroshye abantu bafite imyumvire ya bene wabo bari hanze hari ufite imyumvire uvuga ngo nitugifata nzahita nkira umwaka nzahita ngira miliyari oya hari n'uwari kuma nagiye umuntu nk'uka mwizera oya n'abantu n'abaturage abajyaga kuramobiliza ngo batahe barabwiraga ngo u Rwanda n'igihugu gitemba amata n'ubuki yagira inagasanga no kubona aho ni kumuziga ni ikibazo yenda ubuki bureke gutemba ahubwo ni kumuziga ngo inzuki zijya abandi bati matunda ariko mbere aracyategereje ku buryo wapfugaga ngo kinabonaga abantu bashoreye inka batashye kuko n'umuhanda wuzuye nk'inka shakazi rebizo gakabaka tumwa arazizanaga mu mazu ya afite makaro mu kivu kabona n'inka ze arazizanye kuko urumva hari habayo kubwira abantu ngo nane igihugu gitemba amata n'ubuki ariko se ari nkawe wagira ugasaga n'inzuki ntazi hawa ariko se ari nkawe wabibabwira ari nkawe wavuga ko u Rwanda ari hari abantu bazanye inka zikabashoro zigapfu zireba none se iraye kwisima ibinono bigakora kandi abo bose ni inka zari zaramenyereye amashyamba zitagira zirisha amanywa nijoro zishoka ako nakagero gatoya zishoka abaturage bashinzwe n'iyo leta iyo leta hari ibibazo byinshi abagerageje abaresista bagerageje kwihangana reka dushimire buri muntu muganda we yes n'ibibazo yaba yarateje n'ibyanirwa amacumu aterwa abagabo cyane n'ibibazo yateje byafashe gushaka igisubizo yego cyicyo kuko wasangaga ari we ariko ahagarariye mind y'abantu benshi oya muri make icyo nashaka kuvuga iyi guverinoma tumaze kuvuga ibi tubona nibyo tuyikeje niho byaturutse iyo bataboneka se iyo ubose iyo bose bavuga ati ntabwo tujye muri guverinoma ni mu ikori yanyu mwe ibintu bigira byose bigira omega alpha na omega ariko bigiye byirinda lambda na delta izo byibuka ko izo ziri gukora akazi zitumye twirwa dutonze dushaka ibiryo mu bantu bari gukora batari muri guma mu rugo n'abakora amasanduku banyuraho bari gukora mu gakinjiro aba bazi bitanda baratashye bakora imirimo yihutirwa yes reka dukomeze twirinde covid dukomeze twirinde dushyira mu bikorwa ingamba zayo
Karegeya ngo ushimire, shimire n'abatekinisiye badufashije, shimire n'abagihumeye ku mwuka wa politike, shimire n'abandi bose babaye mu iyi guverinoma, abatashye Imana ibahe amahoro n'umugisha. Abahari turabasuhuje, ubundi byakabaye byiza, n'arishive nziza pe, bagiye bigaragaza tu. Mwicare hasi mwandike ibitabo, cyangwa se mutubwire mfite ikiganiro. Tanga ubuhamya bw'iyi nzira, turabivuga twabyumviraga kure. Ariko wowe wabaye mu mwanzuro kubivuga gutya kubera kubura abantu bashobora kubivuga yego ariko niba hari abari bafite ubushake ababanye nabo nimero zibakwiyo cano ushobora kuduhamagara tukaganira kaduye ikiganiro katubwira uko byari meze icyo gihe yego tubifuriza ibihe byiza ari aho muri hose mu manza murimo hose zibahire cyari Joseph akuzwe umuremyi nangiye Karegeya Jean Baptiste ikiganiro ibyakozwe n'intumwa nakagaruka ciao bavuye hakomeye bakoze ibikomeye bavuze ibikomeye amateka arivugira barakomeye biragaragara kurikira ikiganiro byakozwe n'intumwa kigaruka kuri politiki nabayo uyu ni umuryango TV.